aho niho baranze gushaka kugira ngo banze kunezeza mama rero ukuntu narimeze nta nwari bunyemere sinyipfuye muri make hari giye cyageze ubona ko hari giye cyageze tubona nyine buzima ubwo ni mu muryango nyine mvuga tubona ubuzima ntibworoshye bimwe bitadanje abubu Nga bitadanje bitoroshye tumerewe nabi mama rero yarambiye ati se wa mwana we wagiye gutsinda rero abe gutuma mama yabajwe no kwatsinze yarambiye ati ubwo ngubwo nkubwo uri umusazi unkoreshya no wa mwana we ati nuko nyine warakoze ndakubonye uri umunyabwenge ari umuntu nandikiye umuntu bari muri papa sava mwese abadukurikiye nitwa Theogene wiringiye Imana iyi ni Agape TV turi kumwe n'uyu mukozi w'Imana cyangwa se uyu mukobwa mureba ikaze kuri Agape TV murakoze cyane yego twishimiye rero kuganira nawe tuguha ikaze udukurikiye ushobora kudukurikiye urwaye Paul kabisa witeka abahe gukira kandi turabifuriza gukomera ushobora kuba mudukurikiye muri mu byishimo mumeze neza nabwo Imana ishimwe ko yabateje iyo ntambwe ariko nawe ugitegereje umore bizacama batangira wibwira abantu bakubonye bwa mbere murakoze amazina yanjye nitwa Weragiye Claudine mu rugo nihuye nanditse ndese yego tugwaye ikaze rero kuri AGAPE TV urubuga rwa gikristo tuganiriraho dusangiraho ubuzima busanzwe bwa gikristo ariko hanyuma rero twishimiye kuganira nawe kugira turaza gusharinga yaba ubuzima busanzwe turaza gusharinga n'ibya gikristo bisanzwe reka tugusabe gutangira dusengera reka twubahe Imana dusenge Imana nziza mu izina rya Yesu Kristo twongeye kugushima tugushimiye neza n'ubuntu bwawe tugushimiye uko waturinze ukaturinda ntacyo twatanze ari imbabazi zawe tugushimiye ko waduhaye umwana wa Yesu Kristo ngo aze ducungure adukore ku ngoyi y'umwanzi adushyire hejuru ibwami mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye rero ko tugeze hano muye na mwene data mana ubishimirwe cyane tukoragije ikiganiro tugiye kugirana ntabari twebwe ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru ibyo tuvuga bibi byubaka abantu ibyo tuvuga bibi bizakomeza abantu bababaye kandi mwami mana turabikoragije duhereza umugisha rero uduhane na bene data bazabibona ni mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen amen urakoze cyane turi kuganira rero tugaha ikaze umuntu ubonye Claudine bwa mbere wavuze ko uri huye ariko Claudine ni umuntu ukina kuri huye hehe Claudine nyine uko mubibona ni umuntu w'inkumi ni umuntu w'inkumi mu rugo nihuye nk'uko nabivuze navutse mu bana batanu twari batanu uwa gatanu yarapfuye ubwo nsigara ndi bucura nyine muri kadete namufatiye umwanya kubwiye ibyago nyine ako nta kundi ubwo rero twasigaye turi bane abakobwa ni batatu umuhungu ni umwe mfite mama na papa nta amen amen okay Imana ishimwe cyane Claudine niwe tugiye kuganira ariko amakuru mfite ni uko ari n'umuririmbyi nabyo n'ibyawe ndi umuririmbyi ndirimba indirimbo zaririmbiwe Imana zaba izo mu gitabo zaba izo umwuka mpaye zose ndaziririmba amen iryo shyaka ryaje ryari iryo shyaka rero ryaje kera narabitekerezaga nkanabisaba Imana nkavuga ati se Mana wazamfashije ko numva nshaka kuririmba nkaririmba ariko ibyakumvwa na benshi hanze yaho ndi nyine ukamfasha nuko Imana iza kumva gusenga buriya Imana ni nziza cyane 2020 kuri Life Radio haza akantu ka promosiyo kutubaza rwose dukeya kubakurikira Life Radio hanyuma wadusubiza neza bakagukorera indirimbo kubuntu nuko byaje rero niko Imana yumvishe gusenga indirimbo ya mbere nayikorewe na Life Radio muri Dr. Studio komerezaho byiza cyane ubu ugeze ku bihangano bingana gute ubu maze kugira indirimbo eshanu
iziri hanze ku mbuga n'eshatu ako n'izindi zirimo kuza kubushobozi Imana izampa zose bazazibona ndetse nzanakomeza kuririmba. Okay, urumva byagenze neza cyane. Tugiye kuganira. Niki cyatumye cyangwa se niyo nganzo yawe urumva umuntu ajya kuririmba araba bituruka isurimo indirimbo zishingiye kuki byaje bite nubwo byari bisanzwe bikurimo ariko iki cyabusunitse uretse ibyo bya Life Radio. Icyansunitse ni ubushake. Narabishakaga. Nkumva ndashaka kuririmba nkaririmbira Imana kuko no ku ishuri twararirimbaga mu makorari yaho muri rajepra muri groupe protesta turabaririmbye nkumva nyine icyama nkakomeza kuririmbira Imana nuko ngize Imana irabinyemerera. Claudine, tubwire ku ndirimbo zawe uretse izo zo mu gitabo izindi zisanzwe wavuze ngo ukaguhaye nk'izihe? Harimo iyitwa Yemwe Abababaye, hari n'indi yitwa Umwami Ari Ku Rugi. Umwami Abababaye niyo Yemwe Abababaye niyo yabanje? Yemwe Abababaye yaje ku nshuro ya gatatu nyuma y'izo mu gitabo. Kuki nyine ubwo niho ngira ngo tugere? Yego. Wigeze kubera ko Imana igikubaje n'uko mbizi ko ihari, wigeze ugira ibikubabaza arimo nakurebana nyine ukiri mutoya nta experience y'ubuzima ikakaye wahuye nayo, uratubwira hari iyo wahuye nayo ituma wumva nawe waririmbira bene abo babaye ukurikije na situation yawe wanyuzemo mu buzima, yaba umuto cyangwa umukuru? Ntawe uburi bumubabaza nubwo bitaba biri ku rwego rumwe, ariko kenshi benshi barababara, ariko inzego zibibabaje bikaba zitandukanye. Nanjye rero nagiye ngira ibimbabaza, nuko maze kumva ndimo ngenda noroherwa nibwo umwuka yahise ampa n'iyo ndirimbo nkumuriza abari bameze nkanjye, ariko kubera Imana meze neza. Uba warorohewe? Yego. Umuntu yorohewe aba atarakira? Uko woroherwa buryo iyo umuntu yoroherwa ntaba agipfuye. Uravuze ngo nkimara koroherwa, bivuze ngo ni ibintu birangiye vuba cyangwa se ntibiranarangira? Birimo birarangira, sinkipfuye muri make. Hari igihe cyageze ubona ko wapfa? Hari igihe cyageze tubona nyine ubuzima, ubwo ni mu muryango nyine mvuga, tubona ubuzima ntibworoshye, bimwe bita danje abubu, bimwe bita danje bitoroshye, tumerewe nabi, papa wenda afunze, nahafunguriwe nawe aza kuduta, turakomeza turaremba muri make, ariko ubu nta kibazo dufite, tumeze neza. Ubwo izo nshingano zari zarasigaranye mama, iyo papa atagiye ari ni mama uba uzifite? Mama yari ahari ariko nawe yaje kurwara, nawe yaje kurwara ndetse araremba. Njye nari mutoya, itangazo ryo kubika rikajya ricaho buri munsi ribika mama ribika mama, ariko agapfa ntahwane kubera Imana yari ifite byinshi kuri we. Ubwo rero ahubwo mama ntago ari we wasigaranye inshingano, bakuru banjye bava mu mashuri, umwe agacaha undi agacaha, njye kuko nta n'icyo nari bumare mu rugo nakomeze kujya kwiga nsunikiriza. Wajyaga kwiga kuko ntacyo wari bumare? Ntacyo nari bukore n'ubundi, nkasunikiriza. Ntabwo nari bushobore guhinga kuko mbona n'ubu ngubu imbaraga ari nkeya. Nari kugerageza nuko Imana yamfashije simba ikinege nkagira bakuru banjye bagatwaza nyine, uko kurwaza mama, uko kugemurira papa, ubwo buzima nyine bukomeye cyane. Nuko ariko Imana yarahabaye. Mama uyu munsi aracyariho ameze neza? Ubu arahari arashima Imana, arahari. Uko tworohewe bakuru banjye nawe niko yorohewe, Imana yaje kugenda idufasha burya ngo kugera kure siko gupfa. Iyo ubonye bukeye nubwo bwaba bukeye urwaye, ariko ujye umenya ko hari ikintu bucyanye, hari n'impamvu bukeye. Niyo mpamvu rero nta kwiheba, burya ukiriho ugihumeka nta mpamvu yo kwiheba. Ubu tumeze neza cyane, nawe ameze neza ashima Imana. Hari ikintu ujye ureba cyabaye mu muryango wanyu kuvuga ngo Mana ikindi ndakigushimira ko twagitarutse twakirenze?
byari byinshi ariko wende cyakomeye cyane no burwayi bwa mama nibwo bwari bukomeye rwose tuvuga ko tubaye impfubyi ukuntu yakize simbizi nta n'undi wabimenya ariko cyari gikomeye cyane cyari gikomeye mpora muryamye iruhande mubwira nti n'upfu zanjyane Imana rero yanze ko tugenda n'ubu turaho turashima Imana nicyo cyari gikomeye cyane ubu mbese bimva ko muri inshuti cyane turi inshuti abakadete n'abamama babo babikomeye cyane cyangwa se n'ababyeyi babo muri rusange hari n'igihe abinyibutsa akambwira ati se buriya wabonaga nzakujyana nte ubu wari ukubona baguhambura imuzima ngo nuko napfuye nuko nyine iyo umuntu akiri mutoya aba afite inzozi ariko nanone inzozi wagize kubw'ubwo buzima mwakiyemo n'ababyeyi bawe hari igihe uvuga ati umubyeyi wanjye arwana ishyaka n'inkuru nzagira gutya inzozi rero nagize narebye ako gahinda twagize mbona uwo mubabaro mbona ukuntu abakadukunze ari nk'iwabo bapapa batwanze aribo bakaturwanyeho mw'ubwo buzima ndavuga ati mama aha hantu turi aha hantu hatagira umuntu uvuga ati mwanyweye utuzi mwabonye agake ndavuga nti n'inkuru nzakorera mama ibintu ku buryo ese kuko warukiri muto wamenyaga niba babanze cyangwa babakunze umuntu arabibona nese iyo ugiye kwa runaka ni nk'urugero barimo barya ukabona ntibaguhaye wari ushonje ndavuga ati aba bantu koko ndavuga ati rero ubu nzahaza kwifuza kwa mama nzamwereka yuko nyine kubyara ari byiza nk'ibyo bibazo byose ndabiharanira imana ibimfashamo nyine turaho aho nyine hari ibyo wakoze ntabwo ari amaboko yanjye ni ya mana nyine n'ubundi nayo ikora umurimo wayo ariko ibyo ari byo byose uko yari ari siko akiri hari utwo imana natwe twamukoreye rero kuvuga ko wajyaga kwiga kuko wabaga nta kindi wakora mu rugo waje kwiga urarangiza se mu buzima bumeze gutyo na mama nyine wari kwishyira wumva ko yari arwaye waje kwiga urarangiza byaje kugenda gute nk'ubwo buzima nyine naragendaga rimwe naza nasanga nta biryo bihari nkabyihorera sinsubireyo nkagenda mu gitondo ejo sinjyeyo ariko nkagenda nkasunikiriza imana ikansunikiriza nyine kugira bizagerwe ku mugambi nuko ndiga primeri irarangira njya muri sogonderi mu manayini nibwo yari agitangira byari ukwiga ku buntu kuko biba amafaranga sinari buyabone nuko turiga ku buntu turonkome ndayitsinda ngira imana rwose iramfasha ku bintu ntatekerezaga nuko sogonde mama rero yarambwiye ati se wa mwana we ubu wagiye gutsinda ari nawe gutuma mama yababajwe n'uko watsinze yarambwiye ati ubwo ngubwo nk'ubwo uri umusazi unkoreye ishyano wa mwana we ati nuko nyine warakoze ndakubonye uri umunyabwenge yashaka kudatsinda nyumvaga nyine utatsinda akurikije nyumvaga gutsinda ari ikibazo gikomeye ati tekereza umuntu uzumva ngo waratsinze ntiwagiye kwiga ukomeje rwose wa mwana we kundembye nuko nanjye numva koko ni ikibazo kumva nakoze ishyano numva ni ikibazo pe ariko yarambwiye ati ariko rero mwana wanjye ati nuko urakoze mbonye ko hari umuhanga ati ubwo ngwino twicare rero umutima urandya agahinda karanyica mbese mbura aho nkwirwa mbura uwo mbwira mama rero aravuga ati uwagurisha aka gasambu rero kaso iwabo baramubwira ati mbo jya kugurisha iwanyu hano si iwanyu birangira bityo ndicara ariko nkajya niruka ku mirenge nsaba ubufasha mbibwira n'uwo bitareba n'utabishinzwe nuko imana iza kumfasha rero mbona umushinga njya kwiga niga gutyo ndangiza gutyo sogonderi niyo nagarukiyemo ariko ndabishimira imana cyane kigiye iyo uvuze ngo rero hari icyo mwakoze we na n'imana umuntu ahita avuga ati ese mama yaje kubona akazi ese mama byaje kugenda gute kuko tuba turimo tuganiraho imana yavanye abantu ntaho ibagejeje hari umuririmbyi wavuze ngo ibintu iyo birimo imana bigenda neza ubundi
byarimo imana pe nkimara kurangiza nta n'iminsi iminsi nicaye ni yayindi yo tujya mu ngando yonyine niyo yonyine namaze mu rugo nabwo bampamagaye tutarayirangiza mpita nza mu kazi i Rwamagana ubu ni naho nkorera kuva 2015 wahise utangira akazi nahise ntangira akazi kuvugwa ngubwo nabugingo nabonye umugisha mu kazi mbona abakiriya hari n'uwambwiraga ati n'ubu udahari inka yanjye njye nize veterineri ati n'ubu udahari nta kipe bayihambe mbona umugisha mbona abakiriya nuko niko byaje no kugenda rero mbese ubasha gutera urushinge inka n'intanga ahubwo ndazitera n'intanga ndazitera nuko rero ubwo nyine ndarya ariko sinakwibagirwa n'abo mu rugo nasize abakuru banjye bo bari baragiye bamwe baragiye ubwo niyo mwari mubaye nk'aho musigaranye yego mama rero nza kumubwira nti rero mama ntitangira utuze ndabona ibintu biri gucamo aratangira rumva hari igihe abantu baba nk'ahantu hatameze neza nyine hatameze neza ibyo ni amateka y'abanyafurika benshi bahuriyeho imana rero igenda idufasha biza kugenda bimera neza ubu waramubakiye wowe n'imana imana niyo yabikoze wenda yabinyujije muri twe ariko niyo yabikoze ariko iyo abakobwa bari kwiga bajya kurangiza baratangiye kurambagizwa cyangwa se nyine nkurikije n'ibyo bavuze batangire kwiga kurambagizwa biri hafi aho ngaho aho ntiwaba waranze gushaka kugira ngo ubanze kunezeza mama rero ukuntu nari meze nta n'uwari bunyemere nta n'uwari bundebe ngo abwe turiya yavamo umuntu nyine baba bakize ukundi kuntu kutanasanga uko babavugaga oya n'ukuntu njye nari meze nanganaga nasaga nawe urabyumva umuntu utarya utagira ute ushobora no kuvuga ati umuntu ndamutereta polisi iranyica wari ukiri muto nari ndakantu mbese kadahwitse utanahagararana n'umuntu ngo bikugwe amahoro ubwo rero nyine ntabwo ibyo byari bube rwose nanjye sinari mbizi kuko nawe mahirwe ntiwayihaga nawe ubwawe erega buriya bikora umuntu ufite ubuzima bwiza ibyo bintu niba bitekereza wenyine ariko rero aho mariye nyine no kubona ku kazi ariko buriya imana hari n'ukuntu iba ifitemo gahunda ukavuga ati uyu mwana niba itangira guta umutwe gutya umugambi wanjye ntuzacamo ikaba ibiri mise wenda byiza cyane mama se we buriya ababyeyi ni abantu beza agenda gutya akakubwira ati ibyo wakoze arabikoze umwana wanjye ariko hari icyo utarakora ibyo ngibyo ababyeyi barabivuga cyane nta nubwo wenda hari n'utavuga gutyo akavuga ati mwana wanjye se mba numva nagusiga heza nkagira uwo numva ngusize mu maboko akarushisha mu izo nzira atuma ndimo ndasaza ariko mba numva ntapfa kugenda ariko atakubeshye nyine akarushisha mu ubwo buryo nuko rero nyine barabibaza ariko nta kibazo ariko we nyine uracyahagaze cyangwa waranamubonye nta kibazo ariko mfite ntabwo nyine nta kibazo hari ibyo nkikora mbese hari imishinga ugifite ituma utarajya mu rugo yego ntabwo nabura kukubaza uretse kuririmba ni izihe mpano zindi wakuze wiyumvamo uretse kuririmba hari n'izi mpano zo gukina wenda nk'amafilimi byari inzozi zakuva kera njye byari numvaga binandimo n'abo twajyaga tuvugana bose ndi seri ukuntu bajyaga bavuga ati se umuntu arimo arakina arimo aragira iki ibintu kuvuga kwanjye ukumva wagira ngo ni filime yego nkumva mbese ndabishaka yego inzozi zaje gusohora inzozi zitubwireho ntabwo ndabimenya neza ko zasohoye ariko ziri guca amarenga
nakubonye muri Papa Sava ni episode nakubonyemo ariko bibwire abantu winjiye mute nabyo no kubera Imana ni ya Imana igikora Imana se Imana ikora byinshi mu buzima naje kujyamo hari umuntu nandikiye umuntu bari muri Papa Sava ni abantu beza gusa ni abantu beza mbese burajye naranumiwe naje kwandikira umuntu witwa ndabanje kuri Rugabo ndamwandikira kuri Instagram yanshubije nkimara kohereza message yesa nsubiza ati nzagufasha nandikira umuntu witwa Norbert uriya ukina yitwa Degedege message nayo hereje nonaha umunota umwe yahise nsubiza ati nzagufasha urumva ubwo bufasha ni bwinshi noneho na Papa Sava nsanga ni umuntu mwiza cyane icyo gitekerezo bakimugejejeho ntari ndi mu nzira ndimo ngenda yabyemeye mpita ndara ngiyeyo nuko rero ni abantu beza cyane bagukastinze se babona impano urayifite impano cyangwa warabagoye impano nyibitsemo iki kiganiro bazakiriye bazabe bati hano ntiwabivuze neza basanze ntabwo no muri ntabwo twigeze tunahagarara ngo avuge ngo kati ngo habivuze nabi twakomereje hirinda irangira irinda irangira ubundi nabonye baraguhaye rore nyine ukina nibwo sinzi niba mama wawe yabaragize amahirwe yo kureba aho wakiriye cyangwa se undi muntu w'umuryango cyangwa undi muntu ukuzi inshuti zawe ntabamuhuga avuga ati ntigutemeye gukina umeze kuriya kuko abakristo icyo kintu barakigira iriya role rero ya serivisi abenshi kuri komenti mba nabayita serivisi nanjye hari ababwira ati uraho neza serivisi we iriya mpano iriya role ni ugukina ntabwo nyine ari ibintu biba bikaze cyangwa harimo ubupfura buke nyine ni ugukina na mama yarabibonye arambwira ati se mwana wanjye iyi serivisi yari iyihe ndabwira nti ntabwo yizi yihorere nta bakristo bagugura bati ubwo uri umuririmbyi byihorere nyine barabizi ko ubuzima umukristo ntabwo abura gukora kuba umukristo ntabwo bikuraho gukora buriya na Yesu bari kumubwira ati reka kubaza kuko uri umubwiriza ariko gukora ni byiza kuko ni akazi nyine nta kibazo bagakwiye kubyumva ko ari akazi yego turimo twerekeza ku musozo w'iki kiganiro cyacu n'ibihe bibi byakugoye uretse bimwe twaza tuvuga bindi wumva utazibagirwa ibese inyuma y'ibyo byo mu bwana nta bindi bihe bimwe nagize kuko Imana yagiye imfasha iransunika ndiga mpita mbona akazi ubwo mpita nyine mba umunyemari ubungubu ndikorera nyine naragiye ndakora nkorera umuntu ya Mana rero Imana ni igitangaza nkorera umuntu amezi ane arambwira ati rero ongera uzingusa usubire iwanyu ati ubu ndabihagaritse ndavuga ni se Mana yanjye iwacu ni ko nta ubundi kuko nta wacu mbese nyine umuntu wabona nta niwabagira ndavuga ni se wabinkobye ubwo yaravuze ati warumubwiye uti iyi farumasi isigire naramubwiye nti wabinkobye nabwo mvubutse mvuye kwivugira arambwira ati ariko uzi ko ari byo ako kanya niko yambwiye nuko tubarana ubwo birangira ubwo birarangira nanjye negukana bizinesi kuva ubwo rero narakoze kugeza ubu nta kibazo mfite hari ijambo riba muri bibiliya riva ngo nimumara kurya ntimuzibagirwe mumaze guhaga utekereza iki kuri icyo kintu bitewe nawe n'urugendo wanyuze icyo kintu ni ukuri nta gitekerezo nta komenti ni ukuri nyine nitumara gusubizwa ibyo twasaba nyine nawe warasubijwe ntabwo tuzibagirwa mwahuriraga n'Imana muracyabonanirayo turacyabonanirayo na n'ubu nyine niba ibyo n'aha ni ukuberayo hanaje ntabwo rero nabura gukomeza kwishima turayishima cyane buri munsi
iki koze uko bukeye ugasangura cyahumeka urashima. Okay. Ariko ngize amahirwe yo kuganira n'umuntu ufite umwuga akora nk'ungu unakomeye. Nabwo ukomeye kuguhamagara n'ibiro byawe mbona bati tugiye gutera inka urukingo cyangwa urushinge numvise uvuga ngo n'intanga murazitera ntibyabanje kugugura abantu bakwakiraga bate nyigerayo rero ahubwo ubu maze ubungubu se ko ndi inkumi nkigerayo uwazaga yarambaza agati se yemwa umuntu wasigariyeho ari yarambaza agati veterineri ari umujinya ukanyije narikoze ni njye wenyine ariko se ubu ibyo mubaza urabishobora nuko baza kugenda bamenyera kubera nyine bumva mbizi bamenyerera ibyo ariko imbaraga ari nkeya ubwo uragenda bakazifata ugakora akazi kakwigendera ya turimo turasoza rero ni iki nk'umukobwa w'umuramyi cyangwa se w'umuririmbyikazi ubona kigora abakobwa mu gukora umuziki kuko tubona ari bakeya nawe nyine urimo urazi ubona ari biki bibagora bikibazitira icya mbere kigoye ni ubushobozi buke ubushobozi buke hari n'ukuntu umuntu abura inzira akabura inzira yo kunyuramo rwose ubundi se ubushobozi ni cyo kintu cy'ibanze kigoye ubu se ubona uzahangana n'ibyo byose gutewe kugira ngo urumva indirimbo atangiye kuzishyira nzi ariko tutazakubura rumva imana nimba ariyo yantumye imana nyine ngo niyo yatangije umurimo kandi nizawusohoza nimba ariyo yabivuze ibyo bizaba ntizatanga ubushobozi ntizaca inzira ntizakomeza umurimo wayo kugeza usohoye yego ya turasoje rero sinzi niba wabwira abantu social media ukoresha kugira ngo bajye bareba n'izo ndirimbo indirimbo kuri YouTube ziriho amaze kugera h'eshatu amazina nkoreshaho ni uwiragiye Claudine kuri YouTube barebye bazisangaho Instagram naho tuba turiho nyine twatundi twinuze ku mbuga hose indirimbo ziriho n'izitarageraho zizaza reka tugushimire cyane rero umwanya waduhaye kugira ngo tuganire kandi dukomeza gusaba n'abadukurikiye bamushyigikire ndetse namwe Imana ibahe umugisha mwarebye iki kiganiro ubonye Claudine story y'ubuzima ni iyo ngiyo ariko buriya abantu baba babihuriyeho rega nawe niba wumvise bikureba nyine ukomere urumva ko Imana yamugiriye neza hari igihugu kibireba ubona ukiri hasi humura rwose ejo uzazamuka ejo bizemera nubwo umuryango wakwihakana harimo abantu baba badukurikiye imiryango yarabihakanye yarabanze ariko humura humura ejo bizagenda neza cyane turabashimiye cyane mukomeze gukora subscribe iteka akomeze kubana namwe shalom shalom wakoze cyane kuragira mukomeze namwe asante